Icya mbere wowe ntabwo usiramuye, wowe ufite sida 100%. Icya mbere ntabwo uri umukobwa ngo nagiye kukugomora urayibona. Nsigaye mbona abantu bishushanyijeho ibinyugunyugu ku bibero, abishushanyijeho inzoka ku bitugu, amaso barayamaze, amatwi barayamaze, n'ururimi bashyiraho n'imikondo bashyizeho babe. Nakubwiye Linda n'imbere y'Imana, nubwo bambwira ngo urwaye sida ukambwira ukama gusa namanuka Kizimbabwe. Ngenda kumenyesha ko iri joro ryose ntasambanye, ndakubwiza ukuri, nendaga kubikora ariko ndi mutima ukambwira ati ariko wabiwe. Ubu byahindutse, uwo mukobwa uguha ibintu aba ari uzajya ugira umugore, naho ibyo kumbwa ngo uzaba twarashatse uzabihe so wanyu. Kumenya unyifuriza ngo oya nakakugura umwana wanjye ntabwo mwifuriza ibibi kandi njyewe rukubyina ngiye gukubitanya ugasanga umuntu yanyweye inzoga ngo ni ku munsi mukuru we w'amavuko nyine kuri birthday yanjye, ugasanga niho bamusambanijeho ngo ni muri birthday, ni muri birthday. Ubwo se uzagira umunwa kugeza umugore yakoze ikosa ryo kubyara igitsina gabo, kwa yuko turababyara mugahindukira mukatwita abanyamakosa. Gute tuba abanyamakosa? Kandi urugero nkawe nyoko wakubyaye ntiyagushije ishyano. Uyu munsi uri gushinja abagore bagenzi ba nyoko ko abagore aribo bagira amafuti kuruta abagabo. Mu gihe wasanga nyoko yarakubyaye iso ari no kumubwira amagambo atari meza, akaba ariyo mpamvu wavukanye umushiha. Nature yacu niko duteye. Amaji wewe wagira umwe? Jewe mfite umukunzi umwe. Amaji ntabwo ujya umuca inyuma? None se ubwo naca mama inyuma. Kopira umukobwa wa 50 yabagukoreye iki? Na mama wanjye byasaba ko tujya kwa noteri. Sinkani gusa waba unyarafanta gwabo sinkani. Njyewe isutiya ni ikariso mana nyiringabo, no mu buzima busanzwe sinjya nyambara kuri pisine. Ibaze nambaye isutiya yarananiye no mu buzima busanzwe ngo ngiye koga, sha wapi kabisa, si ibintu byanjye. Yewe nizera yuko nta kindi gihano Imana yaduha kirenze icyo kuba yaradushyize kuri iyi si. Kubera iki abasore batinya gutereta abakobwa bafite amafaranga, like bafite ubushobozi buri high? Umunyego w'umukobwa ufite ifaranga yo guhahaza. Dusenga nijoro ukabwira ngo Mana ngundinde ngurinde n'abana, mbese Imana igatangara ukuntu ugiye kuyigira zamu. Ubundi byakagiye. Njyewe ndi umuzunguzayi nkasanga agakote nacuruzaga umwana wa dasara kambaye hamwe ya Mungu nakamukuranamo n'ipantaro. Ubwo se wankangisha iki umuntu ungana nanjye, umuntu ungana gutya ngo urangira utese uranyima akazi ntako ndiho nsaba, uranyima ishuri ry'umwana bararangije, uragira ute wankangisha iki kweri? Simbizi. Isanze nkundaga umuntu ntazi, ni njyewe nzayino. Isanze nkundaga umuntu ntamenye, ni njyewe nzayino. Sikosa sikosa. Buriya gucuruza umubiri ni nko gutwara imodoka ishaje, igihe cyose ayikoreye iyisubiza mu igaraje. Ndashima Imana ko ndi umugabo umaze kumwara bihagije kugira ngo amenye cyane. Iyo wararanye na boss wawe uburiri bwatose haba habaye iki? Ariko nta nubwo ubona icyo kintu gisigaye kibaho. Gisigaye ari icyo kintu giteye ubwoba. Kikaza ari akazeru hagati ku buriri. Biterwa n'abamugonga. Kumubona se musanga mu buriri byukere kukibona. Urumva ko ibyiza by'umugore aho ngaho usumvamo bibiri. Yego. Cya mbere nirora kumurora, cya kabiri nirongora uko umurongora. Ubwo wumva wakomeza ukamureba ukanamurongora buri uko umureba nyine ntabwo biba ugomba gushira. Umaze gukora imibonano inshuro zingahe? Ntabwo ndayikora. N'abantu bangahe? Kandi ntarayikora. Nta body count mfite ngewe, ntabwo ndayikora. Narawa. Ko ndibuka hari ahantu nakora akazi ko mu rugo, mabuja na bosi bajyaga kuryama, ubwo ngewe n'umukobwa twakoranaga agahita atubwira ngo shanga ubu twari tugiye kuryama muze mujye gutembagara. Ari ndubabwira nyirabuja. Kandi ntamenye ko uwo muyana naramubomoraga. Shaka kankutemo kabizo. Kubitamo kabizo rwose ewa mwa yaka bavuze ngo dutahe amasaha yawe yageze sezera nawe ikiganiro. Tuwarete buriya iyo irimo kunuka ibyo iba yohereje oxygen. Umuntu iyo asuzuma usuzunuka oxygen yenda. Hari oxygen hakaba na theogene na carbonique. Njyewe icyo nibaza akabanda yawe ubu yakinjira mwaka kabuno k'ihene nabonye kangana gutya. Hangi murambikishiriza. Ra next. Ubwo se uzagira umunwa kugeza. Naba addicted y'abagabo man. Njye nkunda abagabo. N'abagabo muri kunkunda Imana ibaha umugisha muri kunyereka urukundo we. Nanjye ndarubahaye. Ni ukuri kose bene data ntago wadandaza amagara yawe. Ngo uhasigaye wambare rukubitihuka iryo duka se baribona gute? Ugomba kwanika ikibero. Abantu ngiye nitwaye akari ukumva ikintu kiramagaye ngo cyaka ngo bite cyaka. Amwinjiye muzima se umwana wawe. Umwari w'u Rwanda ariko umwari w'u Rwanda wowe ushinzwe iki mu bari b'u Rwanda? Wongera kuvuga gihe umukecuru umva nzamuha Yewe Nzovu, ntabwo ndi umunyapolitike, nta kazi ka leta nkora. Yego. Njye namuboma ubundi nkamwubakira etaje. Mbese umwana wawe ni umukobwa ni umukobwa ni umukobwa kayibaza umwana w'umukobwa uzabona se nawe ise nawe ari umukobwa. Mada niyo yakujyunukamo ukamunyongera ukuguru ukagushyira muri parafo ukongera ukihwanyagura ku buryo ujya no ujya gukoresha massage ukavuga uti wenda ndebe ko atanca inyuma. Mu kuri kw'Imana kubyuka iruhande isaha ikurikiye akajya kuryama kwa maraya. Ngiye kuza mfata iminsi ibiri mbomora numve noneho iraje kwapfura sinzi ukuntu imeze. Abahinda mwese aho muri mwibare kuzira inyamaswa ikora siporo atari umuntu nyabayangu yasheze menye. Sambana mbibabwire wicare mubizi wango sambana ni icyaha icyo cyaha nzakizire asoni njye ntabwo wabuza gusambana. Murumva Jackie kuba naravuze biriya naraciye nk'amabere ndamaze none wamaco wamajwa we. Nakubwiye Linda n'imbere y'Imana nubwo bambwira ngo urwaye sida ukambibarira ukama gusa namanuka kizimbabwe. Wambwa pfukama hasi ngo usenge ndanze ubyihorere sawa. None se sheri ari ibintu ngumbuye gakumburanya kwa kuvyanya kuvyara ibihumye. Niba ugenda dusaba ukamara iminota 10 nigute atahora akubwira ngo umubore buri kanya. Cyakora njyewe wihanganye ukamba mu isaha n'igice shaka tukamara n'iminsi ibiri nta kintu tuvuga. Isaha n'igice. Tangira witware nk'umukobwa ushaka umugabo. Chayire ndamufite. Nta mugabo ugira. Ndamufite pe. Nta mugabo ugira. Wenda nuko tutarabana ariko arahari. Nawe. Arahari. We ni umusambane uramufite ariko nta mugabo ufite. Oya njye sinsambana ndi indaya. Njyewe Ngewe ikintu cyangura ku mujyi ntacyo, kuko mu mujyi wa Kigali ndashaka kumbwira ikintu cyakukuramo. Ngewe kereka barashe no kuri kwima. Ara nijoro yarabyukaga nkamubwira ati shyiramo. Na nabi. Ati byuka ushyiremo rwose, niba utabikoze ndeka. Yewe wonse ibere ry'umukobwa wakuyemo inda uri kurya umutungo wa nyakwigendera. Nzovu, ariko ubundi ufite abana bangahe? Abana b'ibibamba. Nta nabuzi. Wimbaza abana banjye uzaba araba wabyaye. Kuba nta boyfriend mfite nta kintu ndi guhomba, kuko nta mushinga nari narateganyije ugomba kuba uhagazemo boyfriend. Uwo mugabo wawe ngo wamubonye umubabaye, my dear, namubonye mubabaye nkuko nawe ukiri mu rugo ukiri kumushakisha. Wa musore we waje ukazi iwacu ko batagoye ukansaba gutya, ukabwira ati njyewe umukobwa wanyu naramukunze, umukobwa wirinze ibishuko, arinda umutima n'umubiri, mumume mujyane mugire umugore twibyarira, tureke gutinza abana kujya ku ishuri. Uyu musore naze mujyana abana ku ishuri. Wa musore we waje tukajyana abana ku ishuri. Avuye mu kazi ahitiye kureba imipira, agiye gukina za biyari, yagiye muri show n'abandi bagabo bagenzi b'umugore, araho umushyuko wamwicaye mu buriri. Niba warashatse ugomba kurya ukarongorwa buri munsi, mbese utanabisiba. Nyine Serwakira yivuge nk'umuntu w'umuzungu utazi Ikinyarwanda. Umuyaga. Hinga ndababwira ikintu, jewe mukazobona ndagize mariage, muzo mumenye neza ko ngiye kubima bimwa kubima bimana mu gitondo saa sita no mw'ijoro, kubera ko nico kintu conyene kiba kidutwaye. Wajya kumva umuntu arampamagaye, umukozi w'Imana musengere ngo Imana impe inzu, reka imiteto njye ndayigira. Ariko uzi umukobwa wibitseho ijambo, uzi umusore ufite ijambo, uzi ko atagenda akebaguza areba udukumi. Ntabwo abantu bashaka gusenga, bashaka kureba televiziyo, kujya kuri Twitter, TikTok murayizi, rwa rubuga nkoranyambaga rubana n'uburwayi bwo mu mutwe. Ntawirinda ubusambanyi iyo ubonye umuntu ushaka ko musambana. Nta nukomeza kwiyandikisha amano ngo mbisa ngo habe. Iruka! Icyo nifuza no kwangira umugore. Umugore? Abana tukabyarana. Abo mfite. Ibyo nta kintu bimpaye. Njye naragukunze nanjye nshyire mu bandi. Yaturumbutse. Gusa mu buzima busanzwe kahise nantera umwaka, ntabwo ubizi? Ndabizi. Ntabwo ubizi ko moto yari inyishe intera n'umwaka ugiye igihe cyose iyo nagiye muri gahunda iyo ari yo yose nambaye ikariso ntibishobora kurangira amahoro. Nyagaye n'ikariso nyikuramo nyitsimbana muri tuwarete. Mwayiguza angahe? 800. 800. Gusa iyo kariso yari imeze? Yari ingwe. Yari Nakubwiye ati ikintu cy'umukobwa i Kigali si ibintu byo gushakisha byo kwinginga. Akwanga umurika gushaka inshuti we.